rimwe mu mazina aremere hano mu Rwanda kubazi football mu gihe gishize ndashaka kutangira twibwira urakoze nitwa Ndaka Fred umwe mu bagabo bakinye hano igihe kinini ndetse agakinira n'ikipe y'igihugu Amavubi waburiye he sigaye ubahe he ko hashize igihe kinini ngire ngo uvuye hano mu Rwanda ashize igihe kinini nari mu Rwanda navuye mu Rwanda muri 2013 nerekeza muri Kenya gukina mu ekipe ya FC Leopard. So nyuma ya Leopard nubu ni hukiri cyangwa warahavuye Leopard nakinye mu mwaka umwe mvayo ngaruka no mu Rwanda kina muri AS Kigali mvamu mitanja muri Congo. Hanyuma rero wakinye mu makipe atandukanye hano mu Rwanda harimo nka za Rayon Sport, Police AS Kigali ndetse na Itensel. Aka kanya nagukina mu Rwanda ariko ndashaka wenda nubwo udakina mu Rwanda byanga bikunda football yo mu Rwanda urayikurikirana ndashaka utubwire ugereranyije icyo gihe wakinaga n'ubu ngubu ubona football yacu imeze ite. Football yo mu Rwanda yarahindutse igihe nakinaga muri mu Rwanda hano hari akiri abakinnyi bakuru kuko nakinye n'abakinnyi bakuru benshi bagatete kina na ba Olivier football yari kuyindi nara nego yari ejuru kuko hari harimo amazina akomeye hari harimo abakinnyi baturuse hanze bakomeye nago ayigeragenya niyo ngubu kuko iyo ngubu no guteza abana imbere nabyo ni biza kuba bahaye abana chance kuko ubu football sigaye iri muri mu bana cyane cyane ni ibintu biza ni gahunda ijyana abantu imbere no guteza abana imbere kuko football ubu ngubu iri mu bana football no gutangirira hasi kuko abakera bakinaga bakuze kariya zabo zikarangira cyangwa batangiraga umupira bakuze na ubu ngubu football iva hasi iyo vuye hasi ni ukubaka kuruta n'ibya kera batangira bakuze ubu football cyo nzi cyo hano mu Rwanda bazabona ekipe y'igihugu ikomeye na makipe akomeye bitandukanye no hanze kuko hanze haba harimo abakinnyi benshi bo mu rugo na benshi bo hanze kuko nakinye muri Kenya bemerera abakinnyi batanu b'abanyamahanga niyo baba bafite umunani ni batanu nibo bemera mu kibuga nagiye muri Congo yo muri Congo ntago bibaho niyo bafite ekipe yose y'abanyamahanga wakina ntago bibareba cyane ikibareba nuko nabo bafite talent bafata bake ngira ngo iki ngiki nicyo nendaga no kukubazaho kuvuga ko bishobora kuzatuma tugira ekipe nationale ikomeye kandi wenda n'ama ekipe twireferaho dufata urugero wenda nko ku gihugu cy'Ubudage dufate ama ekipe atandukanye veno abongereza wenda uyu munsi bafite umupira dukunda cyo kimwe n'abafaransa bafitiye mondiali iheruka ubona ko n'ubundi nabo bafata abakinnyi batarabene gihugu bakabaha nationalite so kuri twebwe kuba dufite abakinnyi b'abanyarwanda aribo dushaka kuzamura bishobora kuzatuma ekipe y'igihugu ikomera nibishobora gutuma championa itagira competition kandi ariho dukura abakinnyi championa n'ekipe y'igihugu biratandukanye ntabwo navuga ko ekipe nationale yakwangira kwakira abanyamahanga niyo shaka kugera hahantu ugomba kuba ufite abanyamahanga kuko ibinshi aba umunyamahanga ari kintu arusha umuntu wo mu rugo niwo shaka kubaka ngo mupira wo bungubu nago navuga ko nuko bemerera abakinnyi batatu kuri njyewe batatu ni bake bakabaye batanu abakinnyi batatu nago ekipe yakomera ikahangana n'izindi yanzi y'u Rwanda niyo wabo ni nibura
baba batanu byabasawa hano amakipe yabakomeye akangana nayandi hanze yo Rwanda n'ekipe y'igihugu abo ngabo barimo bakwigira ko bari abanyamahanga kuko umupira ntukwiga umupira nago rangira bimeze ngo kwiga ishuri ishuri nago rirangira niyo wafite imyaka 70 wakwiga umupira ntukwiga no gukurikiza amabwiriza amabwiriza y'abatoza ibisabe mu mupira nicyo gifasha umupira ukagenda imbere famiye yanyu ni famiye iturukamo abakinnyi we na bate bihurira he cyangwa mu bikomora he kugira ngo umwe abakinnyi famiye yacu ifite irimo abakinnyi nago bivuga ko mu nibintu biri aho ngaho iwacu bakina tufite abakinnyi benshi Urugero ari witwa Kalibaro Robert Nagomuzi ari muri Amerika ari no witwa Azira Mike muramuzi Okay. So nuvuga nubundi ni famiye y'abakinnyi hanyuma wumva usigaje nk'igihe kingana gute ukiri muri kariyeri yo gukina ese wumva umunsi washoje iyi kariyeri uzakora iki Igiye nsigaranye umupira nsigaranye nga imyaka itarenga 4 cyangwa 5 ngasoza umupira igihe nzasoreza umupira njyewe wacu twakinaga umupira na papa wanjye nigiye byinshi kuri papa wanjye yari umukanishi so ibintu byo gukanika imodoka cyangwa iki zajya muri ibintu byo gukanika kuko bindi mu mutwe nabize nkiri mutoye nafashije na papa wanjye ibintu by'imodoka nibyo nzajya nzashinga garage yanjye nk'umukinnyi mukuru haba hari byinshi umaze kubona bitewe n'abakinnyi mwagiye mukina na ba Muhammad Mose urabazi abakinnyi nka Bandori abakinnyi bagiye batandukanye ba Gatete Jimmy na ba Olivier Karekezi na ba Jimmy Murisha nk'uko babigarutseho ba Madinya kwigendera abo bose mwarakinanye ni iyihe message waha abakinnyi bakiri batoya akakanya message na abakinnyi b'ubu ngubu nababwira ko icya mbere na mbere mu mupira ni discipline utafite discipline ntabwo wakina umupira mvuze discipline hari byo nabonye mu mupira abantu batandukanya discipline mu bice byinshi hari igihe twakinaga umupira tukanga gukina tukavuga ko nago turi bujye gukina abayobozi bacu bakavuga ko na discipline tugira cyangwa iki naye ibintu byaba biri ni ibintu byagombaga kuba bikozwe kuko nabo bavuga nago mfite discipline ngufite ufite deni ryanye so cyo nababwira ugomba kuba uri discipline ugomba kuba ufite discipline ugomba kuba abayobozi bawe ugomba gusenga ugomba kuba ufite imana mu mutima wawe ugomba gukora cyane nibyo nababwira